Hano hose ari umweru gusa. Ariko ubu nk'ubu ngubu wasanga nta gasimba na kamwe karimo, kubera yuko njye mbikora buri cyumweru, dushyiramo umuti. Igikorwa turimo muri iki gihe ni icyo gukangurira abahinzi n'abandi bafite n'abo bahuriye n'igikorwa cy'ubuhinzi, cyane cyane abahinzi b'imyembe, abajyanama b'ubuhinzi, abagoronome b'imirenge, abagoronome b'uturere, kimwe n'abandi mashyirahamwe yandi afite n'aho ahuriye n'igihingwa cy'imyembe. Tukaba tubahugurira cyane cyane ku dukoko dusigaye twangiza imyembe bita utumatirizi. Utu tumatirizi rero byaje kugaragara ko tukomeza kwiyongera, twongera ubwone ku gihingwa cy'imyembe, ku biti by'imyembe, bityo ugasanga umwembe urakura nabi, yewe n'imbuto zijeho zigahunguka. Hakaba ubwo n'ubwo byera, nako byononekara, bityo umusaruro ukaba wagabanuka kuva kuri 20% gusubiza hejuru kugera kuri za 70, na umusaruro ukaba wagabanuka niba nta kindi gikozweho. Aho rero tuza tuberekera uburyo bwo kubikora, uburyo bashobora kurwanya utwo tumatirizi, kugira ngo noneho byongere bitange, bashobora gutanga umusaruro. Utumatirizi ubundi ni udukoko tufata munsi y'amababi. Iyo utubona turi munsi y'amababi no ku mababi atoshye akiri mato, usanga ari munsi, ariko noneho yitwikiriye rwa ruhumbu rusa n'umweru. Urwo ruhumbu rusa n'umweru aba ari udukoko tukiri dutoya, twitwikira rwa ruhumbu rw'umweru, noneho tukamatira ku ibabi, dutunzwe no kunyunyusa amatembabuzi y'icyo gihingwa. Iyo rero akomeje gukura, avamo utumatirizi dukuru tugatera amagi, amagi yavamo akongera agakura. Byagaragaye rero ko ahantu hashyuha, cyane cyane mu ntara y'Iburasirazuba n'Amajyepfo, ariho utwo tumatirizi twibanda. Bityo rero iyo twibanda cyane cyane kuri biriya bihingwa by'imyembe, ubundi tukabisanga mu bisacunga, aha ndavuga indimu, amaronji, za mandarine, aho ngaho. Noneho bikongera bigafata amapera, bigaragara rimwe na rimwe no ku nsina, kw'ibyo bimera bitandukanye. Igiti cyafashwe n'utumatirizi igaragazwa na ya mababi yayo. Iyo arebye munsi y'amababi asangaho urwererane rw'iyo fu y'umweru itwikiriyeho, ariko yakwitegereza neza agasanga ari udusimba duhari dufite amaguru menshi, ariko dutwikiwe na rya vu ry'umweru. Ikindi kandi ukabisanga kuri ya mababi atoshye no ku mashami yandi atoshye twaramatiriyeho. Icya kabiri, yongera bibwirwa na ya mababi atwikiriye na rya ruhumbu rw'intuza rw'ifu y'umukara, ariwo dukunze kwitwa uduhumyo, dutwikiriye ya mababi. Ayo mababi rero atwikiriye na rwa ruhumbu ni umwanda wa twa tumatirizi tuba twarahindutse umukara. Icyo ni ikimenyetso cya kabiri. Noneho icya gatatu ni hari hamwe na hamwe mu biti usanga hariho udushishiri tuzamuka tugiye kurya wa mwanda, kuko uba uryohereye nk'ubuki. Icyo gihe ibyo ngibyo nibyo biranga ahantu hari utumatirizi. Kurwanya rero utu tumatirizi, agomba gukonorera igiti, agomba kugikonorera kugira ngo nibura cya giti kijyemo urumuri, izuba, noneho akavanamo amashami mabi n'andi ashaka gukura agana hejuru. Inyuma arongera akagikorera neza hasi, akakigirira isuku, kugira ngo aho twa tumatirizi tugenda tujya gushyiraho amagi yayo n'aho duhungukira. Hagire haveho. Iyo agenda akaraga bya byatsi biri hasi n'iki, bituma na za nyoni nazo ziza gutoragura ya magi na twa tumatirizi duto duto tugira tuba twaguye hasi. Hanyuma ikindi, mo kuvanamo ayo mashami n'ibindi, ashobora no gukoresha ni umuti, kuko tuvanye ibyo gukorera isuku cyo no kugihingira neza, birumvikana ko aba yanagihaye n'ifumbire yayo ikwiye, noneho akajya agitera n'umuti. Umuti akoresha iriya miti twavuze ya cyperméthrine cyangwa se cyperméthrine uteranyije na profenofos bakunze kwita Rocket cyangwa se lambda-cyhalothrin. Iyo miti yose mu mfashanyigisho dutanga yose irahari, irakoreshwa. Noneho bakajya batera umuti hahandi munsi y'amababi aho twa tumatirizi twibanda, no kuri twa dushami dutoya aho utumatirizi turi, no ku giti akamanura hasi kugira ngo none utumatirizi twose. Iyo ahora akorera isuku cya giti, akacyitaho, akagikurikirana umunsi ku wundi, nta kabuza utumatirizi tuvaho. Ntabyo twari tuzi pe muri make, ariko ubu turabimenye. Ngo twe tuzi ko umwembe nawe wicirwa nk'uko ubona bicira urutoki, ariko twabonye icyiza cy'uko umwembe bawukorera n'ibyonnyi byawo ukuntu bawurwanya, twabibonye.